kwamamaza ni online hari ibindi bintu ugurisha oya nta bindi Mizero yaraniwe kujya ku cyuma kandi nakubwiye ngo nzagukanda nose kugira ngo bigere ejo ni amasaha angahe icyiza cya jese ko nawe atari bugakureho Eva ntuba wenda gufunga uretse gato nisabirize Riri na soda nababonye mu nkande ope kabebe imfura bimeze bite kabe karame harya uri mu cyo gihugu ase ko sigaye numva bitewe ubwo kuvuga aho umuntu ari wana umva kabebe reba wamuja munakubwiye ngo ndaguha Galaxy Mutiburi cya gihugu nicyo kabebe abamo noze kuvuga ahantu biba bigutwara kabebe ni muzima nta ribi nta muntu usaba nta muntu wabonye Riri wanjye yahise nkanda tayari Riri wankore muri galeri ariko nawe usigaye ufite baba top gift nk'abatayifa oya Riri no batindi ashobora kubashimira oya agiye kumura muri galeri humura ukagira ngo utayifashe umuntu ukajya bamuhaye intare Riri wankuriye mutwo tunuza tumanigane none se je ko nabikubwiraga TikTok na Instagram wasanze yinjiza ibiceri byinshi ari iyi sha uva kubwiza uko nta kizandutira YouTube oya bakubajije Instagram na TikTok oya Instagram iri hasi ya TikTok ako je uzi ko mu minsi cya gihuza hari igihe wabaga urwose uri nko mu note y'igihumbi cyangwa nk'icyatanu Instagram se wayakurahe Instagram ngenda kuzitwa video twanjye duto nyine twa video tw'umunota ntabwo njya muri minute ya 800 900 turare ariko nawe utaharabitse ntayo wabona none se ubwo nyine urabona byakunda bitanye kuvuga ibintu biri hadiko TikTok igihe none waza ukabwira abantu ngo urabona Imana ni nziza ninde wabireba banabona ko wasase bakanabona ko ugiye gupfa vuba Gastari no nigeze kumva avuga ngo Jay ngo yaravuze ngo yakoze ngo video ngo zo kwitonda avuga neza ngakabura like Jay ngo yaje ubundi ashaka kuvuga ngivuga butumwa kabwiriza birire nagavuga ngo Jay avuga ngo umuvandimwe gaso ubita Zadokast ni Zadokastar ngo burago yagerageze gukora video ngavuga neza ngabura za like ngagira uze uvuga butumwa babagore bajya basenga abariho umuntu umwe we niba ari umukozi wo mu rugo abariho wenyine ubu kabona nakagore kamwe n'utubere kadushinaritse hariya kavuga nkaka kuki katavutse ari nk'igiti nago muri ababona muri baba muri mufate babigize ngo hano ngo ntabwo ibyo bintu babihavugira ababyivugana wenyine ariko zamura umwana agahita agaho umuntu hejuru mu masengesho ukavuga ati uzi ko hano Jane yasinziriye atajya bura abantu senkani bavuga ati nabyukira hose aradutamo imirongo ariko urabizi wese akunda amateka ariko ikintu kimwe kibi kibaho rero umunsi bagufunze abari nabo ba mbere kuvuga ngo cyari igenje nta mugabo ariko wakagombye kuba atinyishe ni Jay kandi nta n'umugabo wakayifurije undi ndakwinginze uzi umuntu kujya kubaza ibibazo kugira ngo babaze abayobozi ibibazo bizima ukumva umuntu akubwiye ngo ese ngo mukorana mute uzi ko nyewe nzi umutipe wavuye mu Rwanda ataragise ngo gukorana namwe bisaba iki ari gusangira n'aba Nigeria uzi ko yakubise ishene y'amezi 3 hano ibaze bro ngo gukorana n'inzego ukagira ngo uri nka no kuvuga ngo abantu baragiye baba nk'ibisimba ndagasa
sha nta muntu wakwifuriza ishene bro, ishene ni ibisazi. Uyijyamo abahungu bakakubwira tatu ati we kesi yawe ati mu minota 30 si wowe turagiye uvuyemo ukiberamo bakubitamo imyaka n'imyaka. we rwose ati nta n'iminsi ibiri bumaremo ati byawe biroroshye. Reka nigendere nzinjira hano nje ejo mu kanya nje gukanda kuri Gasuku n'ubundi ndabizi ko atari bugafunge. Umuntu wambabaje ni Goregore pe yakonjesheje imihanda. buriya Goregore yaranafashaga. Uyu muntu wese yakubabaza mwana uri inyuma y'ipingu. Ariko hari uvuga ati ndatinya mba nibaza ariko Jay ntugire ngo uzi ko Jay nakubaga urimo. oya Jay urashaje Ntabwo n'ubundi Jay muhuriye nko mu ishene yakubaga. none se iyo mufitanye ibibazo natitaye ahantu uri yigeze abaga Ubu uzajya muhereza. umva ubweka bebe ntabwo wajya kureba ibiganiro nta kiganiro na kimwe Jay yajya akora ngo cicike. Ubu se Muhereza. dore umuntu kubaga urimo neza ni Godfather. noneho uriya we uzi ikintu kitangaje muba muri inshuti muri hanze nta bifu mufitanye bro muhorana nagiye kubona Godfather we na bro ngenda namutinya uriya mugabo banibaza Mutinyire. Godfather nagiye kubona ndabyutse mu gitondo ati ngwino uvuge ko bya Semuhungu yazanye ka gatinganye ko muri Canada bita ntuza sha bita ngo bamwita ndi wa muhungu Kenzo. ntabwo ari Kenzo hari ubundi mutinganye bita ntuza Wilson. Wilson none ngo urimo uracacambwa rero ngo ukuntu byagenze kuri Semuhungu. Ndavuga naze ko noneho umuhungu hano bagiye kumurangiza ndaza ngerageza gutabara uko bishoboka kose ariko nyine byari byarangiye bro.